Kababaju mutima. Yeah, where that away? Kazindura magu. Inzira. Omeza kurwana n'umutima nagerageje kubivamo none nsanze ninje bitaburikano ubwo mwabihisemo gute kugira ngo umwe abe buri nguni undi abe buri kano cyangwa akarukata kanyongo Hey, umva nica indirimbo y'umuvandimwe dore yaranabatijwe cyane imyambo koko avuze ko iki mugenzi we urwenya nduvuyemo ndake komedi wari uvuyemo sinkubeshye ndi kumva ndamuryanya amafaranga nabwo ariko numvaga ntawe bitanduye na komedi ariko n'ukuri se mutubwire habaye ibintu byo kwicara mu bigabane n'uwari yakantu mu nguni nakarukata kayimunguni n'isi byo bintu cyangwa akantu niwe wakaryaga undafunze nguni uriya akaba arimo muri buri nguni reka nawe ari nawe ukamutanga reka nawe najyaga ndebyuka navuye Kimironko hano ku isoko ndazangira hano kuri no kaminuza ya Auka hano hafi ya RDB ahari restora ahari hoteli ahari iki hose mace ati ndashaka akazi ubwo gahunda nari ndimo rero narahageraga bakambwa ati se mwana w'umuhungu ushobora gukora iki nkareba ngavuga ati nivuga ko nshobora koza amasahani baranyima ko gukoropa ndavuga nti njyewe igiboneka cyose muzane nikorere ntaribe so rero birangira rero ngiye mbavuga ati buri kantu kose karaho hafi ariko nkaba ntazi ibyo ndimo ndakora ubona ratuca ucamikanye na babu murabo muri karitsi eh babu we ndakeka niba atanze ahubwo mushiki wanze byatanga izina rye waryumvisha aho ryavuye wowe rero w'inguni wari warazimaze tubwira irya uko ryaje do choice live Twaze twakira abatumirwa sibyo noneho turaza kumukurikiza aho yego yariwe bandi bo barabatumye ino rero yari tararangira eh tuzi twakira abatumirwa yadufashe kubakira niko bishaka eh noneho kareba hano munago ahita niyo bacurangira nacyo bantu bararirimba ariko wenda ngende umu DJ urumva nkaba n'umu MC ndahayipinga sibyo ariko abangaba bafite indirimbo zabo cyane from the beginning to the end ambo nta hantu duhuriye bararimbaga gospel twaze naga gospel ariya mikore ikoresha uri muri studio gusa shyira iminsi ko atari cd Ririmba bagucurangire. Karirimbo. Wewe ririmba, ririmba bagucurangire. Ariko iri no roshyanya. Baya bambwira kera ngo hariya ngo muhete ushuka umwambi bitari mu gihe. Karirimbo ngo. Oye cururimba. Akaba baje umutima. Yewe data we. Kazindura magu. Inzira. Unyicira indirimbo Omeza kurwana n'umutima nagerageje kubivamo none nsanze mbishaka this way yo kakajwi kawe ndumfashe kacinkurura nancishe nakikiriza no gasa n'indirimbo mu matwi yanjye la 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 kwaza mutu musozi twenyine ibihe by'amakuba twari kumwe utyubwiza
niku mutima no winu nyajeru pame mujitu urinde ucha urinde ucha mirizure beshamaso mutima ndikugusiga jibyo wana nanji nicyo puna imbere ndabone chika nzachawe tuchimbajira uwu ni haji eh umva nico ndirimbo y'umuvandimwe dore yaranabatijwe cyane yambo koko Aso que chimo yenzu. Oyo mira mo. Disu duri ndi kuturimba ngabona zanya mwira. Agaribyawe man. Ariko disi. Ubu ni bwa bene bwo comedy. Abantu kera bagira ngo urumunda akora gospel. Ibaze kwinkuga iririmbya zikare gospel ari kuri rimba. Kwa gusonye gospel nyamune. Okay. Nisiriya komeje yana baba ye. Reka twahise twahise. Agahinda kayumva yegeranye n'uwite. Indirimbo indirimbo. Oko mana. Umva gumwe kuri mura. Warimba gumukobwa. Umishije ngironje cyane itorera komeje. Itumbiri baya mayobera. Yo ni heno uko yigenje. Afashiniwe. Ako deso muziki ni mwiza. Mana uziko ngiye bajyaga bavuga ngo ivubira imvura babi nabeza nkaberwa icyo. Nkaberwa icyo bifuza. Kuri muziki ni mwiza. Nakunubirikana bamwana mwiza. Ariko nje Erinje yatuje. Ako mana izi ndirimbo mbanze kubona ko zongoza. Uziko nari nambutse mana. Oya. Yabaye mwana. Urwenya nduvuyemo ndake. Komedi waruvuyemo. Sinkubeke ndikumva. Umuntu muryanye amafaranga. Ariko numvaga nta bitanduye na komedi ariko ni kuri sima komeza unkura aba abo muziki cyaba bari bahari nuko bari bashimishije nuko byari bishimishije niwese komedi nicyemisha nukuri ku Imana ariko singubeshye ndagerageza ino miziki nkayumva ariko nyumva ukanayifata no mu mutwe nyumva ngenda ariko gakeya kankumye ndagafata kakagenda usanzwe kabisa cyakoze ndatungu eh man turabana harya ni wowe buri kantu cyane wowe buri nguni Ninje bitaburikano. Ubwo mwabihisemo gute kugira ngo umwe abe buri nguni unda abe buri kantu. Cyana karukata kayongo. Mutubwire habaye ibintu byo kwicara mu bigabane. Nuwari yakantu mu nguni na karukata kayongo. Bisi je bintu. Cyangwa kantu niwe wakaryaga undafunze nguri akaba arimo muri buri nguni. Rekana. Ari rawo zukamutanga. Rekana, rekana. Ubirabite. Rekana. Ubwire ikiganiro cyo kugabara iryo zino kuri cyane. Ugafata kantu ndagafata inguru. Urumva, urumva muri 2010 narangije 2018. Urangize iki? Amashuri. Kwa kantu kuri. Oya nawe. Kiri gita rero yari. Narurangije. Wa, kwa sakantu ni bakarya none si ntiyavuze ko kabonetse. Urangije. Sasa kwa koresha mu gutunga urugo? Eh none. Urumva narangije 2018 amasomo yanjye aho nigaga secondaire. Ubwo nk'umwana w'umuhungu nyine uburwana no kugira ngo rero kuntu wahindura ubuzima cyane ko wende umuntu nge narangije amashuri mani mfite amanota atari menshi cyane nangize ngo buriya ngo ubumumbona narize nago yari menshi cyane urumva bafatiye kuri 33 kugira ngo abana babone buruse cyo gihe narangize 32 wiga he harya nago banyishyuye urumva narabishyuraga baba nigama nago nabavuga sibyo No no. Ahubwo se gira kuvuze ndi sibwo bahomba. Ni mu bihomba banandi. Banandi tahanu. Bari kubona ababyeyi bari kwita abantu no kubarera. Urabarokoye. Agabarokoye. Aho bari bari kwikoma bari kubona. Narimwe mutse maze.
uko biri kose yize ngo ikigukirangirize rimwe uko biri kose urumva saving a saving uko biri kose nge ndi proud urumva sindi umuntu babona ngo wabone nageze hanze mbimuka ku buryo nabasebye urumva meze fresh kabisa ayo kuza kamaro kimbwa wowe imbura beshi ari zisaka bisasu okay ntabwo ndi muri za nkabagurisha gango bari hiririza izindi aha ubwa ko unja rutishe nkimbwa ha bena byinga murabizira uri umuntu ikomere iyo gahondo urumva ubwo nahise nza ikigali nje ikigali urumva nsimbutse narwanye n'ibintu byo gushaka kazi yego ubwo najyaga ndabyuka navuye kimironko hano ku isoko ndazangira hano kuri no kaminuza ya Auka hano hafi ya RDB ahari restaurant ahari hoteli ahari iki hose mpacu ati ndashaka kazi ubwo gahunda nari ndimo rero narahageraga bakambwa ati se mwana w'umuhungu ushobora gukora iki hari bangavuga ati nivuga ko nshobora koza amasahani baranyima ko gukora ndavuga nti ngewe igiboneka cyose muzane nikorere ntaribe so rero birangira rero ngiye mbavuga ati buri kantu kose karaho hafi ariko nkaba ntazi ibyo ndimo ndakora kumi nimo ndabagara izina ubwo byarangiye n'utwo tuzi twinshi ntubuze nkoze nko mu maresitora ni hamwe ndumva nakoze muri resitora imwe yari ifite umu manager w'umugome ntazibagirwa ubwo ibyo ngi umu manager yari umugabo yari umugabo mbivamo bitazamwibagirwa mwagira ngiye arabizi na warambona ndabizi urumva ibintu abagabo bakorera abandi bagabo narakoze ntiyanyishyura yaranyambuye ngo arari kumenyereza yarari kumenyereza Nyamubwiye te se mwana wa mama ninde se ngo yari kumenyereza akazi ni kumenyereza akazi niko mwari mwavuganye se kuje kwimenyereza ya kareka nagiye kubona mbona umwana arambwiye ati we none ubukomeje nta kintu biri buko yari nk'amezi angahe ndumva ari nk'amezi nk'abiri yari nk'amezi nk'abiri ubwo rero ibyo se byibura ho ramenyereye cyangwa yari uhibusa narashyaga bya hatari ku rwego rw'ukoza ari za restaurant umuntu ataza ngo yakire umuntu hari ubwoko bwa restaurant usanga abakiriya aba seriveri cyangwa se aba waiter baba basa n'abahanganye bari ku muryango ku buryo umukiriya yinjira bamufata urumva ku buryo uzana n'umukiriya wawe wamushyira ku ntebe wajya kuzana ibintu ugasanga undi yamwakiriye kuko nta mushahara babaga bagira aba seriveri baho baryaga kuri pourcentage y'abakiriya binjije bibaho muri salo dokwa waretse nkagutungira agatoki k'umuntu wankoresheje uri muri showbiz umutipe ukora kwa kibonke bita ka boss urayarankoresheje kuri ya muniga sano watunze restora uri ya muniga arabizi data yarakwambuye se cyarakwishye oya uri yawe yari umuntu uza yarankoresheje uri ya mani Gata na itunze aba yarakozemo. Urabona ko afite itoto rwose ry'umuntu wari. Na gari ko muri gumukobwa abonye ngo abona afite inzara. Urasari ya jibo. Umisa bitebe. Ahubwe yatari yawe nibwo wirira. Ko nta gihumbu buteganye. Ibaze ko kita afite restora na jibo gakaba yifite. Nyine ni bya bindi bavugaga ngo ngivubira. Komereza muri restaurant. Ubwo rero yari ya restaurant nyine abakiriye aba seriveri barwanira abakiriye. Urumva? Ubwo aho rero narahakoze umuntu umukiriye akajya mpa commande urabizi ukiri mushyashya. Man ubu ufite ukuntu uri wiki ku buryo ukenera abantu bakubacking bakubwira bikorwa gutya na gutya. Ariko ugasanga umuntu akakubwira ngo bikorwa gutya na gutya ni uri guhangana nawe. Umukiriye uri gutwara gacyane na waramushaka ngo amukoreremo ibiceri. So rero hari ukuntu bantu maganga ibintu ngo niba babyita ngo chapati bolognese mu gihe gisobanuza ngo ni ibiki umurasta akaba yagiye kubyandika mu mashini ahantu arakubitangamo commande so nanjye muri kwa kugenda gacya cyane ngatanga commande ngasanga zibaye ebyiri
ayo nkaba ndayiririye bikarangira ku mpande zose natanze ku munsi abone umubye buhora vitamine ese mama niwe wari ibyo by'agahato bavuze vitamine nyinshi cyane ku mpande z'abakiriya zarakuyobotse yewe ibyo byaje kunanira corona none initayemo noneho naha mu rugo niga ibintu byitwa kogosha iwanyu naho agana ahubwo mu ruhango niwo wayisusubira njya kwiga kogosha nahavuye makinze ariko kigarutaha aba ukora buno buzi bwa maringaringa tukirabona ratuca ucamikanye na babu murabo muri karitsi eh babu we ndakeka niba tanze ahubwo mushiki wanze byatanga yande ni yawe sibyo Babu warago. Hari ukuri cyombo bakiza nagurutse bakimara kukiriraho kabona turyo tujye tukubishongi wowe gese experience ufite mu bukozi byombo abyoza batabikombye oya oya wana kunjana mu byombo oya shino kise cyangwa ururimi araserivaga uru oya utagikombye oya ariko nawe rero kandi izuki kigana bitari burayi aza guzera mu bashiki baba oya nakuri muri cyapa nuko Ugurumva nabaye nkigera mu ruhango nyuma ya corona numba mbanza kujya ahantu hari sakuri mu ruhango kigera mu ruhango umuteyine dore ko ari waranabyibukira ya komande y'abakiriya dore ko n'abakomande y'abakiriya bariraga ubwo nikojeje ahantu muri sako yaho ndashimira no mu manager wawo n'umuntu mwiza aba ntayemo akazi ko gukora ngo niba ari gukurozinga umwaka hari ibintu by'amafishi by'abantu barabikije muri banki baguhaga ukabyuzuza ukora makura amafaranga nyine ni naho nahuriye n'umuntu ufite yapfana na papa wasanga atari namushikiwe cyangwa ari mushikiwe nawe yari mu bantu bakota yuko akazi ndi kugakora neza bampa kibiri ndisuganya niho nahise nguramo imashini njya kwiga kogosha Uyohere wogosha sasa. Eh? Uyu ngubu ndamwogosha ariko. Ni wahere wogosha. Nubu ndamwogosha. Ose ni nyamutse. Eh, nura cyangwa. Ndamwogosha. Wihangane ni flow yari. Ndarezi mu kubanye. Ni flow kubanye juro ni. Ariko bro wibaze ko iyo business iyo kogosha yawe yarahombye. Niba wogosha uyu muniga kandi umaze igi. Abakira bagomba kugushiraho. Nese umuni kuba rogoshe. Nese ni ngombwa ngo babimareho. Ni muzuminga. Ni ngombwa ngo tubumareho. Umuza se mama. Kumbura namwiyogoshera. Cyangura musuka. Shaba banigare bashaka gutuma umwuga wawe nawe wifata. Reba nawe ngo umuntu arogo. Reba karakara ngo kari gusaza. Ubona neza. Reba nk'umubyeyi akohereje umwana we akavuga tarataha ameze nka gurya. Aya ni amavuta. Biranahenze. Yewe akaba bihenze byose bishidikanyaho. Aya biragaragara ko amafaranga rero. Urabona yuko hano kano sakarongo kano ka tuno twutuma ni nyere. Ni wowe wadushyizemo. Ah utwo ngutwo twanitwiza. Agenda nkakora finissage ikorwa n'umuntu bita Sharipi wo muri Kigali Clipper Zone. Ugera na finissage? None ubwo ngo gore nagiye kwiga kogosha steam hita ndenzaho n'ibintu byo gutanga abakozi bo mu rugo. Nibyo byanzanye Kigali rero na none umuntu yambaza ate se ukora iki Kigali nabwo nkareba ni nkumubwira ngo ukora iki ndogosha nka ibyo gukora mu rugo nkabivamo nkako gukora kubona abakozi bakora mu rugo kubatanga ndaba nabwo ndaburije so nabwo niyitaburikantu haziramo social media mbifatanya gutyo nitwa kubera wakoraga ibintu byose nakoraga ibintu byinshi cyane n'ubu ngo rwose kugira ngo ubone nkora akazi izina rya waryumvishaho ryavuye Wowe rero winguni wari warazimaze. Tubwira irya uko ryaje. Oya njyewe nubundi already ntago bitandukanye cyane n'ibya buri kantu. Ariko aho bitandukanye ni hamwe. Njye numvishije buri kantu mbura ni fresh. Kandi numva n'isobanuro cyayo numva ni fresh. Nari ndavuga inguni zose z'akazi zose. Ngomba kuzikuramo. Nye ntagendeye ku gakazi naka ubwo bw'akazi naka n'ubu. Se wazayo hano gukomfirima yuko utuzu duto.
utugirute tuzuzo bigenda bite yego nitwa turyo bwatsi utuzo inzuzi ziryo bwatsi ubuzo buto inzuzi ziryo bwatsi ubuzo buto ah ubuzo buto burago buryo bwatsi bwinshi eh Kiramenyo burarya. Ariko sukwiterera burako ko inguni zose zigeramo. Eh zakazi. Ubu tukwizere? Eh zakazi kabisa. Kurya inguni ni byumba byose. Yego zakazi. Aho hose zakazi. Urakora ko. Nzigera ndakora ko. Ariko mugenzi warandahiye. Ni kuri televiziyo nyabo. Dukumire, dukumire. Inibiki byari ibiki ko mukumiri oya ndaturanganye wagiye muri association nawe ikora iki ya bahanjuzi abaki babo bantu bakora mu nguni zose hari hari abandi se arabandi bitwa baburi nguni bahari awe hari ababikora bakora ibiki ibintu byo kujya mu nguni zose eh ajya mu nguni umuntu yaguza ki nguni kanza kinguni gutesa kandi uri buri nguni ngo nangu buri nguni zose zakazi mbandiyo ngira ngo twaturamuze iki uwo muziki turavuga izakazi nate okay niba rizo muri kuvuga turi kujyana izakazi kabisa ikugora ni iyihe ingora ni ya social media eh ari iki kibazo nuvuga ngo habari yo ibibazo byinshi cyane mushaka kujyana kataka no famije icyambere ikibazo cyambere kanyikubwiye RPM iyo yamanutse eh icyo ni ikibazo gikomeye cyane yatakana famije mu buryo bwa financial kabisa yatakana famije gitsevinga nyamuneka kuko ukabyagoranye eh bikomeje kugwa ayo muvandimwe umuvandimwe nawe umwumvisha nari gukurura ajyana kandi sindi wagere nawe bage kikagera kiti famije ubundi urayifite They fit. Oh yes. Mumara yigi. Stefania yabyaye. Ko mana we. Eh. Yeso dani ya chari. Ndi kuvuga. Nagoranye. Yego. Rago yabyoroshye. Nagakira. Abahungu babasa neza. Kuri kwimana. Ahangaho turasote guko bwose ni ibintu maze kumenyera. Ni ibintu abantu bamenyereye byo gusa neza ariko ukuntu rwose muhuza imyambarire noneho bikaba bisabyo n'ibindi bindi nakarusha bigomba guhura cyane yuko y'umukuru ibintu bimwe kandi byiza bikeye binonosoye bigomba guhura kabisa sawa rwose hari ikintu bibafasha mu kazi se kuba mwambaye imyenda isa sino mu kazi gusa no mu buzima busanzwe ugomba kubusa neza oya kuba yabisa pana gusa neza kuba bisa mwebwe ko muri babiri yego byatworohera kuko nyine iyo yabonye na benshi batubaza ntibabonye uyu nguye mbonye buri kantu buri nguni ari hehe niyo musa byanabafasha nyine ni byiza bisa neza ni mu rwego rwo kugira ngo atazagira uvuga ngo kanaka yaryamiye undi urumva shora kuba rwose mfite amafaranga yagura imodoka ariko nayigura muvandimwe atarayigura akamugaragaza nawe kimwe no mu myambarire abantu b'ibyangwa barabizi ngerageje kwambara ibiri hejuru avuga ati umuniga wamusize cyangwa sura muryamira ni uniforme dukora akazi kamwe yaba ari kwishura abantu bambara kimwe ariko nanone ni n'ubudasa hari ikintu kimwe ariko mbona cyakunanye nacyo wazakoraho kugira ngo bitazazana icyari cyabazabona nawe uvuze Ako yawe tugukure yibaze gusa muse mube bitazabateranya muzapinda koko ariko utwo tumanyeri two kuyikuraho nitwo ndimo ariko bro bankubise ibintu umuntu akora mbona nako no kwiyahura ndi ku bintu bitareje mbega gasane bampaye ngo nzajya ndiraho ibishyimbo bibiri utujumba intorye ebyiri nijoro amazi ino ahubwo nazo muganga bari kukureba nabwo
Aye bavuze ko turi kusanda vuga nirekareka. Musa kunda mu maso he. Bari ko ga turi kugenda usa nawe. Harushaho kwanga ibiryo kandi ari byo nari icoboye. Eh. Kisi gitangazara. Kirabakangaye. Umuntu kwangishije umuntu kwangishije. Iyo murebye ubona ari igitangaza. Uwo muvandimwe amuze no kuzana amabere we. Eh. Umugore. Ugawe mushiki wawe. Ugawe mushiki wawe aramudafite amabere. Eh ariko ndi gukora udusiporo. Mani munyitege mani. Nka meza 3 mani waramaze kubona. Ah, ukunda ntibibaho byo cyo kugiye kubagisha. Na Kiramani yari nduze biraho. Kiramani aduha meza 3. Kwinyarwanda. Kwinyarwanda ngo yafashe ifoto ivuga ngo icyuma kiho iki ngo umucyo ntacyo wakoze. Ari nyarwanda ifoto yafotoye barayiposting barabo bati nimukaye mubekera abantu nawe yahise yifata aravuga ati iki ni gihamya cyuko nta mucyo wigeze unkoraho yakanye cyuko cyane bakorera ibintu muri kuvuga mu biziranye ubwo nge natakaje kuri kwimana n'umuvandimwe wawe kutazi uko yitwa wabuzwa n'iki uyu wa muvandimwe nago namuvuga mse nako umuntu abikirara ubu nta kintu namuvugaho niko wabigomba kumera gusa umuntu bagendaga bambwira sinamuvuga ariko ndimo ndagerageza kugenda ngaruka kuri taye ndimo ndasimba ku mugozi ndimo ndarya gacya ariko nabyo byananiye nabonye mwarasohoye n'indirimbo eh twarayisohoye nimwe harya mugize ko dusohorara turasohora yego kandi murabyikorera murabyifashamo oya nabo bafasha gusohora oya nawe twasohora indirimbo Aitwe yo twabyikuri twa. Nawe ufite management se? Nawe umuhanzi. Mufite management? Oya. Nawe ufite management. Ariko ngo awamugani ako awamugani ibintu byarakomeye. Ubu nawe uri umuhanzi. Eh cyane. Eh. Ubu nabahanzi bagenzi bawe. Komanda we. Ushatse kuba ko turi gusenga. Ubwo meze nabwibara ariko nabonye umuhanzi mugenzi wanyu twa The Ben ko ari manager w'abahanzi nabonye umuhanzi mugenzi wanyu twa The Ben aje gusenda indirimbo nawe yego nakuvuga ngo bamwitire meso nibaze dusaving uruganda kabisa bagesinga izina ngo bagesinga izina nibaze dusaving uruganda kabisa barwa ibaze yuko twatwara isoye koko nta management tugira mu hano ariko nanone ngo ngurwego tugezeho ibya management nta byumvisha ubu murayisha management ubonje na manager je nakwiruka uhunga rero dore ngo uhunga abantu nzima na tutakorana na Irene yegereze mikoro mu bantu nzima tutakorana na Irene ari Irene nyine ngo kuna meze sha nyine ngo muwa mugomba kumvikana cyangwa mukumvikana iyo mutumvikanye ubwo nyine ngo ntago bigenda neza pe kandi wowe cyawe ngo kumvikana kandi nje urumva nk'umuntu nanjye maze kumenya ibicere biva naho bijya nanjye nshobora kujya mbaza tese muri dashboard imeze bite agahita atangira kuvuga ati gutangiye kuzana ibintu byo kubarana nanjye ubwo wakuze gendure ikintu bimenya gucya na ibyo tumaze kubivuga gucya aho wikoranye ugeze kuki ni koranye ugeze se kundirimbo twayizanye hase hagera ibikeri aha ngahagera eh ugeze aha eh ni turi kumwe ari ya ngo ni umwana babujije kumanura imyembe aya ravuga ngo ari imyembe kizera uko
byari bitugu kuko namaze n'imyaka maze mu Uganda ntago ushaka kubona icyo nageze buracho yene yirende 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 Bro, we need to have these objects. Can you come here? Can you indirimbo in the cabin? Oh, yeah. Go, are you Mazan? Are you moved to Shizamuzan? Uh-huh. Wunga so yin. Are you Shizayitwa? Gukab. No, nay, even gain chasha. Chiba queer. Go. Chiba queer. Icyo kintu n'uyu mukobwa yagisobanurira ga. Kigomba kuba kwira kuko ari mu gakiza cyane yabivuga. Gospel. Isa na mitima. Yeah. Mitima se yangijwe ni iki? Ariwe iki ne se umuvandimwe naga arimo arimo. Azabasore kuno bangiza imitima. Ya. Na karirimbo kisa na mitima kazage twakibakwire. YouTube rero ndagira ngo tubashishikarize ko mutazongera kwirebera hingoma. Hari izindi ndi hari harahandi hantu nshaka ko mujya gutangira kujya murebera iyo muziki mu na streamingira. Urebye ni nacyo nshaka gushishikariza abantu mu uyu mwanya. Nikoze ku Spotify indimbo ziba ziriho ni naho havaho ubuceri buzima. Ama audio maka na mabumu play. Ndebe yuko nabaho nta muntu dushwana. Nge ntabwo nshaka kuzashwana n'umunyamakuru umubwira ngo nkinira kakagoma. Nshaka ko mujyayo nkajya ngashyiraho kakabasangayo mukakareba ire nagafasha nabandi bana babaye hari benshi bakeneye ino platform. Nge nkeneye gucuka nge sinkeneye kuzashwana n'abantu ngo nago nkize ngo muri Kisama Award. Ngo nago bubu wamfashe ngo nkire ngo kuri zira boro zabo numvaga muri mu muranavuga. Nshaka yuko nge muhagera izo ndirimbo mukazumva mukazi streaminga udufaranga duke yatukaza mugiye nakabaye ndi hano hakaba hicara undi mwana ndashaka ngiye gucuka mu ruganda singomba gutinda no mu ruganda ngiye ushaka kubikora vava wirangiza nikomereza kabisa ngendera ngiye ndashaka ko nzagera mu myaka yanye 60 ajya he umuresha andi narabivuye 60 ajya he ko tuzajya bugande oya oya Philippe ma amakuru Mugani mugani Philippe urashaka kwaka imbabazi ubundi bwa kabiri zisaba ndese kandi muhoze ko namenyereye azisaba darusha ni vubavu gere reka nkubwire none se reka nkubwire reka mbanze na nagukurira inzira witwa Kid Gagaragi oya reka mbanze na kambanze nje nifite umutima woroshye nkunda n'ubuzima bwanje sinkeneye uko muri aga YouTube kanje ndirimbo ziriho bazifuta urumva barabisiba sinkeneye kujya kuri stage ndi legende urumva abantu bibaraguza muri backstage ni hasi mu bafana ngo big what big what ibyo se kandi twigeze tubi nakumvise I was recording nakurebaga nkabona urumva ariko nibutse ko wavuze kutakorana na Irene buryo tumvikana ndakugarukira Nanje sinje. Buryo urashyashyariza. Iryo jambo rarize iryo gushyashyariza. Buryo urashyashyariza. Nita guteranya no gukora. Yewe. Ariko iyo mukomanye bira turinjiza nari. Kuko matiko ara y'abantu bananutse nkuyu. Oya none nawe ubyibushye. Oya nakomana nari bi. Ariko none simbona kuri YouTube ntaga ari yanyu kibakwire. Ntaga ari yanyu. Ni yacu twa kibakwire. Imaze iminsi 6. Yego 6. Ne buri kano na buri ngwi kimwe ku Imana kabisa none n'abantu mu collaborating baba badasanzwe hari uno abonye ngo mwakoranye yitwa buri cyana buri cyana ye yego imukorani yitwa ngo sindi sojo umva amatahitosha yego sindi so ya rap nziza cyane ndirimbo ya rap nziza cyane Ikabantu nabo ese wa mugani ahantu mushira imiziki ni nawe mushira ibiganiro byanyu vuba cyane kabisa eh na gato twabizanye ibintu byo kuvanga imiziki n'ibiganiro ibiganiro na gato twabizanye na gato twabivumbuye naravuze ngo nibigorana nange ubugande burafungu ndo wabizanye kibakwire ariko video mwayikoze kera ko mbona mwari mutarabyibuka Yeah, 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 yeah,
Avandimwe niba bitu niba bicokoze nyine. Ubona tinye kubabwira ngo bayiririmbe. Babu mugiye gupfa mushikiye. Oya Irene urabizi ko kuririmba nawe. Oya nabitinye kuyako lyrics zayo zane ubwobwo ngo yitwa kibagira gite. Kibakwire. Ese ni iki muba muvuga? Icyubahiro kabisa. Wow. Hallelujah. La baba la masakala. Icyubahiro kiki? Ni icyubahiro. Kibakwire bacyamba yese. Terema. Icyubahiro. Nyine icyubahiro wacyamba. Ere de sirevi kibakwire ohala mushire mu bicokoze vuga mushire mu karirimbo abanyarwanda bakeneye oh yo kiranduye ugiye kutubwira ra yakibiranda bakicara yejo ugiye kutubwira ko bibiba niko Arundi mwana wari urimo gusengera umuntu arimo kumubwiriza avuga no mu ndimi. Aravuze ngo nabangu ari umudayimoni wari uguciye amaguru. Yarageze gute? Umwana muto cyane rwose uvuga mu ndimi. Ukantu ndakwibagiwe ngo nabangu inzoka yari iguciye amaguru. Eteresirakati. Iki kiganiro ngo kizunguzeze na bonne chance ndaka. Ariko se umuvandimwe ubikorogoshora katayishyiramo abahungu. Ni babu none ugira ngo ibyo wakoreye mushikiwe ntibikugaruka. Babu kubutatanze ndezo. Copyright. Wowe ba mwagace nani nyumerega mushiki wawe se ntakiriho si muzima. Sina mubishira bariga mubishira. Nawe ushira ndihanura ariko nge nange nge nige numva kuno guhanura bimeze. Ushiraho garimbo nzakaba manoze ku ntege. Ni ya mbere yabimanutse. Sibintu bisanzwe. Sibintu bisanzwe. None se muziki mwebwe mukora mufite izihe ntego. Intego zo mu muziki ni risanzwe no kugira ngo umva ubutumwa ikindi natwe twinjiza ya n'ubutumwa bwiza tuba turi gutambutsa kuko twamaze gusanga abantu benshi imitima yarangiritse tuje kuyisana ikindi twabonaga uruganda rw'umuziki rwose hari abantu bari kugenda bayitobatuba ugasanga bari gutanga imiziki itari myiza tubona yuko umuziki w'umwimerere muje kukozora Tumuna yuko rwose ba Philippe ari kugenda byica. Bice imizi, ikimizi. Uravuga ngo baratishe biratubabaza. Muti ibi bintu Philippe ari mu bundi. Reka twitabare. Muba muje gutabara. Okay, ubwo ngiye mugiye kumurutonde rw'abantu batatu bari gukora umuziki neza. Mukurikije ibyo mukora. Yego. Yego kuko muje kutabara. Abantu rwose mubona mugiye gufatanya urugendo rwo kuzahura. Yego. Batatu. Yego. Aru witwa Sevumira. Nde? Sevumira. Aru ndi witwa Mazbit twakuranye. Tubwire mana bahazwe abo mwasanze mapa. Kandi mubye kuba wicaga nyine. Abana bo mwazanye. Kandi mubye kuba abo bazwe barawica. Barawicaga. Yakamubabaza cyane. Hari nundi mwana uri kuzamuka witwa ngo Benovio na Jackie. Abo ngabo bose bari kuzamura umuziki rwego ni standard. Nibo mufatanyije urugendo rwo kurokora. Rwo kurokora, yes. Bazana abandi bo barabyica. Baratica kabisa. Sinari muri kubivuga se numva ngo naza Baranakenye ibintu. Baranakenye. Yes. None ugiye ngiye kukubwira abantu bari baduhagarariye mu muziki ari batatu. Ubwira amakosa bagiye bakoramo. Yego. Uwa mbere ni Med. Ikosa yakoze ni iri. Nukureka umuziki usanzwe akajya muri gospel. Kandetse kwica abahaye uruhare. Ibyo kosa yakoze? Nuko barugari. Agiye kwangiza na gospel. Ni na gospel ibaze ko gospel yihagaze neza mbonye yihagarariye. Nayo yagiye kuyangiza. Ubwo nyine uwo ngo twamuvuyeho. Uwa kabiri ni inzira yari mbonye. Ariko ibi bimeze ni excuse. Ibi bintu biri kuvugwa n'umukatolike ngende umuyisilamu banyita budukarimu. Mbizi. Babwire. Uwitwa Mbonyi ari mu bahagaze bayoboye umuziki. Ahagaze neza muri gospel. Ubwo nawe mufatanyije urugendo rwo kuzahura. Nagaruka kuzamura kugucungura kuko uri wa kuzahura no kuzahura. Nakoze cyane. Mbonyi ubwo muri kumwe na ba Jackie. Mwana we. Waga saturi Bruce Melody. Melody suri kujya stage bakamuvugiriza ibyo babigi na jurumbo wakihagaze. Etse gato yatukiraho ngaho. Muri ufatanyije na Mbonyi mu kucungura umuziki. Yego. Mujuranya ga piano twumva mu ufatanyije na Mbonyi. Ngo bigende bite? Wenda uririmba karirimbo kamwe k'umuntu mufatanyije urugendo. Twumve ukuntu uri kucungura.
mbonye umufatagije uyu mukira maga piano mujyanye mu rugendo muvandimwe ya bayagiye twagiye umufatagije urugendo mbonye mugenze wa karimbo kamuje kurimba naka nyabuna akarimbo kabonye Nakandirimbi yange. Nakandirimbi mufatanyije urugendo kandi azizambonye. Azizambonye. Oya nago nziza. Koya nta kibazo. Naririmbiye baramwakompanye. Ntari bi nabyo ntacyo bitwaye. Sindi so uzabaze nyoko. Uzabaze imihande kunambira. Ngacura akanyine. Mwavuze ko munyagucura akanyine. Komura kuti barashaka cyane. Ucurange. Sindi so uzabaze nyoko uzabaze imihandu kuntu ndira nchaka do none uzawisekesha ubuntu ushaka ko nkande gukina rap se sibabivuze no kuri muri gucura muri gucunga ariko tuvuge ko ubona burdoga kumvisha yaguha ikiganza muzane ega wonago na police muzane yewe na ibyo byimize kinabyuze ndabireka tu eh ibyo bintu ndabyemera rwose kinabyuze kandi ubice muzike na urimo yego ashize ku rutonde no no o brudogo muzane yero uzu muziki uzi ibya rap neza ehe azi uya hamanota ari nayo se yica itegereje umwanzo komeye ati sindiso no se nge ndi ba freestyle inyibukije inyibukije ya fifira ya na barape rakoze cyane fifira yatwara mu bwete uti ririmbiri umusoro akarimbo izi bici kuru Awe. Ai ta mutungu rutoki. Yavuze ngo iki? Ngizi bici. Oga esa gira neza. Ah, nakoye nyamara. Ariko nyine nakundi nadumba nihangane yabigira tese. Ubwo dusoza rero. Dusoza mutubwire amazina mukoresha ku mbuga nkoranyambaga zanyu abantu bagende gushaka imiziki yanyu I mean no kuri izo digital platforms mwavugaga umuntu yabashaka gute kugira ngo bajye gustreaminga sana sana indirimbo nke no kuvuga ngo kuri Instagram nitwa buri nguni nubundi mugenzi wanyu ni buri kano nubundi buri kano kugira nubundi bakabyongeraho nabo nta page mufite muhuriye yeho ya YouTube Ah, uri kawo naburi nguni kuri YouTube. Ariko cyane dare kuri TikTok neza. Wow, ni ndego nzuko nzaye babwiraho. Bari bantu bakoresha TikTok neza cyane kandi biri free. TikTok ni buri kano, nanjye ngire yanjye yitwa buri nguni. Nuko ubwo boom play n'izindi mbuga ni buri kano naburi nguni. Okay. So ikindi nababwira ndimo ndagerageza kugenda turagerageza kugerageza n'ibindi bintu bishyashya. Urumva iyo umuntu akora urwenya nyuma agashyiramo umuziki ubundi mu ndajya no mu mafilime kugira ngo hamwe binapfuye ugeragereza ahandi ubuzura bya bindi ubu ngubu hari agafilime turimo turategura ni filime yitwa Revenge iri kugaragaramo nge n'uyu nguyu iri guca kuri channel yitwa Carice Ernest bagende bayirebe kabisa yitwa Revenge imeze neza amaze kugeraho episode ebyiri kabisa mugende mu streaming ikindi imboga zacu nkuko yazitubwiye imeze fresh ikindi mube open kwibwira ko tugeze turi tayari kuba twagira abana twifashiriza mu muziki byibuze bakeya Imana ubushobozi yaduhaye uri tayari ajye kuri Instagram yandike buri kantu cyangwa buri nguni uyandike turashaka abafite nka babiri tugeza nkaho tugeze sinshaka umuntu uzazana watumbagira ngaza wadekare sinshaka umuntu uzajya kuzana wadi byuzo ndashaka umuntu uzajya kuri standard kuri standard yanjye yuko byibuze bice yabimutunga kwishyura inzi Kigali eh burya wishyura inzi Kigali ukaryo ukaryama umumeri yahamagara ukabona bitanu byagasukari umuntu nzavana urwo rwego oya ngewe n'urwo rwego nibyo kabisa ibirenze byo ngibyo ngewe no kugira gute sire kumbo no wagira ngo hari kibazo ufite aga numva yandirimbo ya Fernando nkagira ngo nukubesha ngo bifuza ko atera imbere ariko nubasunga ngabere ngo we yabikuye ukuna bivanze none ariko nanone oya nanone oya twe twazanya abana benshi mana singubeshe twebwe twazanya abantu benshi cyane abo bantu yirwa babwira
Imana iranishimwe aranabavuze mora bamenye. Jackie na Benovio. Nimwe mwabizaniye. Wenda Jackie ibye simbizi. Kafite ukuntu yaje kwe ku buryo nanamutse nanishyizeho yuko namuzanye. Wabizi. Ni gisaza sinabizira buri muntu wese afite ukuntu yirwanaho. Ura mu baby yirwanye ho turamumenye. Ariko Benovio eba no anu muziki kabisa yacu. Umupadiri mwirirwa mubona twa Buridilias iki niki ura numuntu twazanye. Tumutereka hano turavuga ati abanyarwanda mu mwenje kandi ubu ngubu baritunze ubure dukeneye abandi dukeneye abandi komeze mubazane na America yanabonye yaratwoherereje komeze ne abandi serie nge nyene umuntu bitungaze tubijyane mwoherereje da mwakoze cyane ari uriya musore washaka ko aririmba ubwo ngubu bw'abantu bagende bashaka indirimbo bita kibakwire Wenda ndavuga uri ucuranga piano efabo abantu bagende bayishake kibakwire bayirebe nabonye iri kuri YouTube ya burikana buri nguni no kuzindi digital platforms bayirebeho faba bari uturirimbira se cyangwa uramukobwa bari kumwe bari bafatanye bafatanye kujya kwa rigo kumucurangira ushobora kumugora reka nacyo faba parfaite aturirimbire inde parfaite yitwa parfaite ese ugira indirimbo zawe bwite parfait urazifite ntazo ufite Yego. Ah, uraramya gusahuka nahimbaza. Yego. Muzabande. Ah, ni fresh cyane. Kudakora utwawe se yaburike. Nabyo bizaza. Nabyo bizaza. Wumvijwe nk'iryo Imana yaguha ridakwiye kugira igihe rikagutunga koko. Cyane ubu niryo rigutunza. Yego. Eh, uwinjiza ute se? Ni mu buryo butandukanye. Mama studio kupikinga mama studio mu bitaramo mu makwe mu bukwe yego no abaye ceremony zitandukanye ho surinjiza yego cyakubu nakeneye amafaranga The Choice Live.